Hello dear listeners, welcome again to our channel Ibitabo TV. So it is a time for class now. As usual, we learn literature and we try to read also different books for you so that you may get some knowledge from them. So if possible, we also try to explain different things from those books to you, and you get the meaning of everything in those books. So now teachers who are concerned with literature, students who learn literature in English, you are welcome to our channel. So today's lesson is about the unit number 2 in the book of student literature in English senior 6. The unit number 2 is about structure in modern prose. So when we say structure in modern prose, we understand directly the way the modern writers, the writers of today, the way they write their books and also their novels. So there are different techniques they use, and under this unit we shall analyze everything about those techniques used in writing this modern prose. So now let us start by what we call plot development. So in structure in modern prose, we have to talk about plot development. So before talking about this, I would like to remind you what is plot. When we say plot, we understand directly the sequence of events in a story. When we say the sequence of events, we understand how the events flow one another. So from the beginning up to the last. So when you are analyzing a story, make sure that there is the beginning event, leading to the rising, and you end to the resolution, the end of the story. So how these events are following one another, that is what we call plot, the sequence of events. So now when we say plot development, we understand directly the progression of these events from the beginning up to the end of the story. I think you are getting me very well. Plot development means the progression of events from the beginning of the story up to the last one, up to the end of the story. That is what we call plot development. My student, you may be asked about plot development anytime in literature. But when you are asked about plot development, directly you say that plot development in a story is about the progression of events from the beginning up to the last stage, or up to the resolution of the story. So now, when you are talking about plot, we understand some components in the plot. The plot has some components. The plot has some parts. So let me try to highlight these parts. Number 1, there is what we call exposition. Number 2, we have rising action. Number 3, we have what we call climax. 4, falling action. And the last one is resolution. So I think we shall have a time to explain everything, every stage or every step. So now let me try to translate into Kinyarwanda so that the students who are not able to understand English very well may get something from what we are teaching today. Narindi kubabwira yuko uyu munsi mbazaniye isomo rishyashya. Ni isomo rero rigendanye na unit ya kabiri, unit iri mu gitabo cy'ubuvanganzo bw'icyongereza, igitabo cy'umunyeshuri umwaka wa 6, ni unit ya kabiri yitwa structure in modern prose. Twari duhereye rero ku kintu cyitwa plot development, babwira ko plot development ni urukurikirane rw'inkuru, ibihe nyamukuru mu nkuru uko byagiye bikurikirana uhereye aho inkuru itangirira ukageza aho inkuru isoreza. Icyo rero nicyo twita plot development.
nari mbabwiye nanone kandi ko plot ubwayo ni urukurikirane rw'ibyo bihe uko bigenda bikurikirana uhereye ku ntangiriro z'inkuru ukarinda ugezaho inkuru isoreza. Iyo progression niyo twita plot development, cyangwa se plot ubwayo ikaba ari the sequence of these main events in the story, urukurikirane rw'ibi bihe nyamukuru mu nkuru, nibyo byo twita plot. Nari mbabwiye nanone kandi ko plot itunga elements zikurikira. Hari icyo twita exposition, hakaba icyo twita rising action, hakaba icyo bita climax, dufite kandi nanone icyo twita falling action, tukagira na resolution ariyo end of the story. Ubwo ni components zigera kuri 5. So now we are going to go through these components or these elements one by one, and I shall explain what is in each element, so that you may well be explained about the plot and the elements of the plot. So let us start from exposition. So exposition sometimes is called introduction. Bari kutubwira ko rimwe na rimwe exposition niyo twita introduction of the story. So this is known as the beginning of the story, where the main characters and the setting are established. The conflict or main problem is also introduced. I think you are getting me very well. Here, they are saying that the exposition is known as the beginning of the story. Nukuvuga ngo ikintu cyitwa exposition kizwi nko kuba ariyo ntangiriro y'inkuru. Aha rero mu ntangiriro y'inkuru bakatubwira ngo niho hagaragarira aba characters cyangwa se abakina nkuru bakuru bakomeye, bahita bagaragaramo direct ako kanya muri iki gice cya mbere niho bagaragarira. Hanyuma ndetse nayo inkuru iri kubera hahita hagaragara muri iki gice cya mbere tukiri muri exposition, ubwo ni setting, ndetse n'ikibazo kiri buze kuvuka hagati ya main character na protagonist na antagonist. Ikibazo kiri buze kubavukamo hagati nacyo gihita kiba introduced cyangwa se kivugaho gakeya muri iki gice cya exposition. Aha rero nibyo twita intangiriro y'inkuru, exposition or introduction of the story. So in a few words, when you say exposition, we understand directly the beginning of the story, where the main characters and also setting is established, and the conflict between protagonist and antagonist is also introduced as well. So let us go to the second element, that is rising action. When we say rising action, this occurs when a series of events build up to the conflict. Bari kutubwira ngo icyo twita rising action ni igihe ibikorwa cyangwa se ibikorwa mu nkuru bitangira kwiyongeranya byipangapanga biganisha kuri conflict. Conflict rero ubundi ni amakimbirane. Amakimbirane hagati ya protagonist na antagonist, nibyo twita conflict. So when we say rising action, we understand directly that every event that leads to the conflict. The antagonist and the protagonist are established by the time the rising action of a plot occurs, and at the same time event begins to get complicated. Rero muri rising action bari kutubwira ko antagonist na protagonist batangira kugaragaza ko ibyo ari byo byose hari ikintu bagiye kuzashwaniraho cyangwa se kutumvikanaho, hanyuma bikaza kurangira n'ubundi situation muri rusange itangiye kwikomplika. Ni ukuvuga ngo ikibazo ubushyamirane ho buri buze kuvukira butangirira ahangaha muri rising action. Ngira ngo muri kubyumva neza cyane. Tugere kuri element ya gatatu yitwa climax. So when we say climax, climax is like the turning point of the story.
the point where the story gets the highest interest and the highest emotions. Abari kutubwira ngo ni hahandi ho inkuru ibigezaho ishyushye. Nukuvuga ngo hahandi ho ugeraho kumva amarangamutima yawe noneho nawe ugahita uyashyira hanze. Niba ushyigikiye protagonist, niba ushyigikiye antagonist, I don't know, ariko uko byagenda kose bigeze kuri climax amarangamutima yawe ahita ajya hanze. Ikigaragara ikindi kandi nanone inkuru ibigezaho ishyushye, protagonist na antagonist babagezaho bakocana, aho bakubitana neza cyane rwose. Icyo rero iyo stage tuba tugezeho muri plot tuyita climax. Hari igihe rero inkuru ikomeza ariko main character especially protagonist, kuko niwe tugenderaho tujya kubaka plot, protagonist akaza kugaragara ko atangiye gutsindwa mu migambi ye cyangwa se mu byifuzo bye cyangwa se mu byo yaharaniraga, bikaza kurangira ko atangiye gutsindwa. Iyo event igaragaza ko protagonist atangiye gutsindwa rero tuyita falling action. Ubwo ni ukuvuga ngo haba habayeho kumanuka, ni uguforinga, ni ukumanuka nyine, aba yatsinzwe, abatangiye gutsindwa. Ni event, the event that marks the start of failing of the protagonist or the main character. So then after falling action, we go directly to the last element, which is resolution or conclusion of the story. So when we say resolution, here resolution is the situation which ends the story. The situation which concludes the story. Story ishobora kuba yubatse ku kuntu ariko ikagira n'ukundi kuntu iri burangire. Se irangiye gute? Irangiye mu buryo bwiza, irangiye mu byishimo, irangiye harimo kubabara, irangiye muri dilemma, irangiye igisubizo kibonetse, irangiye ibyifuzo bya protagonist bigezweho, cyangwa se birangiye anatsinzwe. Icyo rero nicyo twita resolution. So nagira ngo rero dufate urugero rw'inkuru imwe n'ubundi twize, hanyuma tuze gukora plot yayo, turebe niba mwumvise neza koko izi elements zo kuri plot. Turaza gufata urugero rw'inkuru yanditswe muri novel yitwa The Pearl. The Pearl, the novel which was written by John Stensbeck. Ngira ngo murayizi by'iyi nkuru rero uko byatangiye. Umugabo bita Kino agira ikibazo cy'uko umwana we yaramaze kurumwa na scorpion, biza kurangira we n'umugore bafashe umwanzuro kujya kureba doctor mu mujyi ngo abashe kuba yabaha ubufasha bwo kuvura uyu mwana. Nyamara mu by'ukuri nagira ngo mbibutse ko doctor ntiyashoboraga kuba yakakira aba bantu kuko batari abo mu bwoko bwe. Ikindi kandi ngo bari bafitanye amakimbirane y'igihe kirekire, ngira ngo mu mateka ngo hari harabaye intambara hagati y'abantu bo kwa doctor ndetse n'abantu bo kwa Kino, bagirana urwango rukomeye cyane ku rwego rw'uko doctor atashoboraga kubakira cyangwa se ngo abavurire umwana. Ikindi kandi uyu Kino yari umukene, ntabwo yari ku rwego rwo kuba yakafodinga kwishyura ikiguzi cy'ubuvuzi bw'uyu mwana. Then doctor kandi nanone akagaragara nk'umuntu w'umwirasi, umuntu uri materialistic, ushyira imbere cyane amafaranga, ushyira imbere cyane ubukungu kurusha uko yashyira imbere ubumuntu, humanity. Aha rero nagira ngo mbabwire ko byaje kurangira n'ubundi Kino atashye umwana atavuwe kubw'amahirwe, ariko haje gukoreshwa herbal medicines, umwana aroroherwa ndetse yari yamaze no gukira neza rwose. Ariko muri icyo gihe nibwo doctor yaje kuvumbura the big pearl, ibuye ry'agaciro rinini cyane, arikura mu mazi ndetse rwose abona yuko ibyiringiro bye byo gukira bigeze. He was expecting to be rich and also to solve all financial problems by using this big pearl of the world. Unfortunately, this pearl turns into evil, and also his wife tried to convince him so many times that this pearl is evil, and he asked him to throw it before it throws them down. But Kino refused totally, saying that he will fight for it until he win for it. Ibyo rero niko byagenze. Umugore yagerageje kumugira inama yo kujugunya ipare mbere yuko ibajugunya hasi cyangwa se mbere yuko ibasenya, kuko we yari yarangije kubona ko
iyi Pearl ari ibyago, ari icyago, ari ikibi kigiye kubasenya. Rero rimwe na rimwe hari igihe abagabo bihagararaho bakananirwa no kumvira inama z'abagore, ariko ahangaha uyu mugore wa Kino Joanna ya playing a big role yo kuba ari advisor, a good advisor to her husband. Kandi ngira ngo murabizi ko byaje kurangira ibi byo Joanna yakekaga niko byagenze, n'ubundi byaje kurangira Pearl ihindutse ivo, abajura barahaguruka, Dr nawe birangira aje mu cyaro aje kureba Kino amubeshya ngo aje kumuvurira umwana, ariko mu by'ukuri yari ari gushaka iyi Pearl. Bajura nabo bamutera inshuro nyinshi, Pearl buyers nabo bamugendaho ngo bayigure make, bamubwira ko ari pirate, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ndetse hari n'igihe cyageze noneho biba ngombwa yuko n'inzu ye bayitwika, ubwato yakoreshaga barabushwanyaguza, arahunga arimuka aragenda ajya ku misozi abungera gutyo n'umugore we ndetse n'umwana. At the end of the time ubwo yari kurwana na trackers, ubwo n'abahigi barimo bamuhiga, biza kurangira isasu rifashe wa mwana we Koyotito, hanyuma arapfa. Aha rero nibwo yatangiye kubona ko ibyo umugore we yamubwiraga ko ari ukuri. Ibyakurikiyeho nuko yafashe umwanzuro wo gusubira aho mu rugo iwe, amanuka mu mujyi mu mudugudu rwose ababaye, bamanukana n'umurambo birumvikana kuko umwana yari yapfuye, ariko byabaye ngombwa ko bashyingura umwana, hanyuma bajya no ku mazi bajugunya ryabuye. Kino himself is the one who threw that Pearl into water. Hanyuma rero nagira ngo tugaruke kuri rya somo ryacu plot, mumbwire uko bimeze. Niba wakurikiranye iyi nkuru uko yubatse, uraza gusanga kuri component ya mbere cyangwa se element of the plot ya mbere ariyo twita exposition. Ahangaha ni handi batangira batubwira uko inkuru yatangiye, uko Kino yari yibereyeho neza n'umugore we, uko bari babaye ku mazi nubwo bari mu bukene ariko bari babaye mu mahoro. Ndetse batubwira ko ngo hari n'indirimbo yajyaga ikunda mu kumuzamo, indirimbo y'amahoro, indirimbo y'ibyishimo, indirimbo yitwa The Song of the Family. Aha rero nibwo batubwira uwitwa Kino, hanyuma batubwiramo nanone ukuntu umwana we Koyotito yaje kurumwa na Scorpion, biza kurangira kandi nanone bafashe umwanzuro wo kujya kureba Dr. Urumva rero protagonist arabonetse ariwe Kino, tugiye no kubona antagonist ari uri buze kuba ari Dr. So main characters bahita bagaragaramo, ndetse n'umugore we Joanna agaragaramo hano muri iyi beginning event. So rero bakatubwira ngo conflict nayo ihita ivugwaho cyangwa se iba introduced somehow. Conflict iri hagati ya Kino na Dr. ni ukutavura umwana we uko byagenda kose, niho ikibazo kiri buze kuvukira. Kandi urumva ko bivuzweho hano muri event ya mbere batubwira ngo bagiye kureba Dr. ariko abaturage bari baturanye na Kino bakavuga ngo Dr. ngashobora kutamuvura, ngashobora kutakira Kino ngo kubera urwango rw'igihe kirekire, kubera ubwirasi bwe, kubera ubugome bwe. Urumva rero the conflict was being introduced somehow. So tugiye kuri element ya kabiri ariyo twita rising action. Rising action iyi ngiyi turayifata muri iriya nkuru no gufata umwanzuro wo kujya kureba Dr. Urumva ni event igiye kujyanisha kuri conflict. Event iri hano irimo gufata umwanzuro kujya kureba Dr. ni nayo iri butujyane kuri conflict between Kino and the Dr. Iyo nzira yo kuva mu rugo bajya mu mujyi kureba Dr. aho ngaho itangiriye, cyangwa se icyo gikorwa cyo gufata umwanzuro kugenda kirahita gihinduka rising action. Hanyuma nibagerayo mu mujyi birumvikana, ni inkuru ndende ngira ngo narayibasobanurire bihagije, tuzafata n'ikindi gihe cyo kugenda dusubiramo bitandukanye byinshi kuri The Pearl. Bagezeyo urabizi ko byagenze, there came conflict directly. Dr. refused to do what? To attend to Koyotito, and that can be taken as the climax. Kubera ko banatubwira yuko Kino nawe ubwe ngo yarakaye cyane, kubita urugi gate yo kwa Kino akoresheje ikiganza ngo cyari cyambaye impeta, hanyuma aranakomereka kubera ko akubitanye umujinya. Aha rero ushobora kwibaza ngo buriya kiriya kiganza kirimo impeta kijemo n'amaraso byabisobanuraga iki?
there is much explanations about the hand that Kino used pushing on the gate and that hand wounded directly. Ibi bisobanuye ko ari ibyago byari bije ahari urukundo, nukwanga amaraso aje mu kiganza cyambaye impeta y'urukundo yari yarambitswe na Joanna. Bivuga ngo ahari amahoro, hari urukundo hagati ye na Kino, hagiye kuzamo ibibazo. Aha rero byari biri gukora ikintu cyitwa foreshadowing. Byafashadowingaga cyangwa se byasaga nko biri guhanura ikintu kigiye kuba mu minsi iri imbere, kandi kuko niko byagenze. Pari maze kuboneka yahise ituma havuka ubushyamirane hagati ya Kino n'umugore we. Climax rero iri hano kuri aho Dr. ashyamiranye na Kino ku rwego rw'uko yanze kumuvurira umwana. Aha Kino rero yarakomeje, intego yari afite zari izo kuzakira. Kubw'amahirwe n'iriya Pari arayibona, abona ko igiye kumufasha kugera ku ntego ze, ku nzozi ze. Rero ntabwo izi nzozi ze zakomeje ngo tuvuge ngo arazitumbere ngo azigereho, kuko mu gihe yari agiye kuba yazigeraho ibibazo byakomeje kuba complicated. Things became complicated, ndetse noneho biba bibi kurushaho. N'umwana we Koyotito yari yiteze ko ari uzamufasha gukira, nyuma yo ko ngo azaba amaze kwiga agasoma ibitabo byinshi, akazamuvana mu bukene, ndetse agahagararira umuryango, izina rya Kino ntirizime. Uyu mwana nawe yari amaze gupfa. Guhera ahangaha rero ku gupfa k'uyu mwana no gufata umwanzuro wa Kino wo guhita asubira mu rugo akajya kujugunya ya Pari mu mazi, ahangaha yari atangiye gutsindwa. Iki nicyo twita falling action, the event that marks the failure of the protagonist. So when we go to the resolution, the end or conclusion, ni event irangiza inkuru. Yarangiye gute? Byarangiye Pari ijugunywe mu mazi, hanyuma Kino na Joanna basubira mu buzima busanzwe bwo bari basanzwe bibereyemo. Iyo niyo resolution. So ariho nagira ngo mbibutse ko resolution can be either happy or tragic, or the end of the story may be happy or tragic. So now, according to the story in the past, how this story ends, is it tragic or happy? That is a question I'm asking you, the one who is following me. Wankurikiye neza, ukurikire ya nkuru, nagira ngo noneho umbwire inkuru irangiye neza cyangwa irangiye mu buryo buri tragic bubabaje. So the answer is tragic because the story ends by death. Koyotito died, and also the other big Pari is just thrown back into water. Ya Pari yari yateje ikibazo, yo yimajinaga ko ishobora kuzamukiza ikamufasha gukemura ibibazo byinshi by'ubukene, isubijwe mu mazi nayo irajugunywa. Rero nta kuntu utavuga ko ari tragic end. So ushobora kuba ari ubwa mbere ufunguye icano yacu Ibitabo TV, nagira ngo ngusabe rero gukora subscribe kugira ngo tujye tukugezaho amasomo yacu ya buri munsi mu bigendanye na literature in English. Hanyuma numara gukora subscribe, gerageza rero gukora share izi video rwose, uyisharinge mu zindi groups ndetse no ku bandi bagenzi bawe, yaba ari abanyeshuri biga literature in English babashe kwibona, abarimu bigisha literature in English nabo muyibahe, kuko iyi channel ni very important and very crucial for them. So nyuma yo gusharinga kandi you may also make a comment and likes. Ubwo no bufasha bwanyu ndi kubasaba, ntabwo ari ibintu bigoye cyane rwose, kugira ngo nanjye ngiye nkomeza nicara muri iri shuri mbashe kubigisha kandi bigishije ku gihe, mbaye kandi ibintu biri update, biri accurate and reliable. Rero coaching ziragora kandi zirishyura, murabizi, ariko gihe sindi bubishyuza amafaranga. Bajya bavuga ngo ubushuti bw'iki gihe ni ugukanda akanyenyeri, gihe sindi bugusabe gukanda akanyenyeri, ahubwo ndagusaba ngiye gusa gukanda akazogera subscribe, ibintu bidasaba amafaranga. So do that, you will be helping me. So let me conclude the lesson of today by here. I think we shall meet next time. So next time we shall see another lesson which will be talking about structural devices used in a plot. Ni ukuvuga ngo tuzaba turi kureba
techniques zitandukanye zikoreshwa mu kwandika inkuru ku buryo plot iba ihagaze neza. Izo techniques rero nizo twita structural devices. So we have different some examples of them, and we shall have a time to go deeper some of them. So thank you very much for today. See you next time. Thank you.